icyumweru cyiza, icyumweru cy'umugisha akora rwose udukwitana gatanu kuri kagenzi kakwa. Tuba tugarutse rero makuru adasanzwe abakomeje kugenda aturuka ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nk'uko twabyemeye rwose tukavuga tuti nyamuna reka tugende tuyabagezaho, reka tugende tuyabavira imuzingwa. Tuba tugiye kugaruka rero mu cyitwa imirwano ikomeye cyane ibikomeje guza umutwa M23 ariko kandi n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC. Muri ano masa rero ndagarutse amubwira ati rwose te agatebe aho uherereye hose asigaye nanjye mu minota mike cyane nyifite mbikuvire imuzi n'imuzingo. Twirukatse cyane rero tugiye kuba tugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye biba bikomeje kugenda bituruka ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni imirwano ikomeye ariko cyane cyane tuba tugiye kugenda tugarukaho, ariko mbere na mbere mbere ko twinjira muri ino mirwano reka mbanze nsuze abavandimwe badukurikira aho baherereye hose, babibereye mu gihugu cy'u Rwanda, bababaye mu gihugu cy'u Burundi, babibereye rwose ari mu gihugu cya Kongo, babaye mu gihugu rwose cya Kenya, babaye mu gihugu cya Tanzania, baba bari hirya no hino rwose ajya hatandukanye, by'umwihariko bose turabasuhuje twikuye ku mutima, baba bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, baba bari muri Vietnam, baba bari muri na gatatu diaspora, baba bari rwose za Canada, aho ngaho babibereye rwose mu bice bigiye bitandukanye mu Bufaransa nk'u Bubiligi, bose turabasuhuje cyane twikuye ku mutima kabisa, tubabwira ati coup de chapeau aho muherereye hose. Twirukatse cyane no sini utinde murabizi gahunda yari ukubita mbangura kuko nta minota myinshi rwose tuba dufite, tugiye kwinjira ahitwa za Bitonga muri Warikare M23 ihakoze operation ikomeye cyane isize rwose abatari bake basize ubuzima ku rwego rwo hejuru imaze kubikora ibyo byose inatera bombe, by'umwihariko ahitwa za Pinga mu birometero nka bitanu gusa n'umujyi wa Pinga. Turaza kubabwira uko situation ihagaze, uko imirwano yatangiye guhera ku isaha y'isaha 8 z'ijoro uko meze hagataho. Turaza kujya ahitwa mu bice byano muri Fatuwa, tubabwire uko situation imeze hagati umutwa M23 ndetse n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC. FARDC rwose mu kanya gato gashize imaze kwamina bato y'abasirikare, iyi bato rero hari amakuru twamaze kuba tumenya adasanzwe. Ese iyi batayo uraza kumenya byinshi kuri no batayo, iyi batayo imaje hano kureba iki, bimeze bite Fatuwa, ese kuki bayihamenye aha naho ni muri Warikare, uraza kumenya byinshi bibyishe inyuma. Tukaza kuba twerekera mu bice bigiye bitandukanye muri teritwari ya Masisi, tukababwira uko situation ihagaze hagati umutwa M23 ariko kandi n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC. Turaza kuba tubikomozo tubiva imuzi n'imuzingo. Isake ivumbi ryatumutse uwitwa General Peter Chirimwami mu kanya gato rwose avuyeyo, ni guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, hari itegeko avuye gutanga, hari amabwiriza atanze ku basirikare bari hano mu bambiro, ariko uburyo yagiyemo mwabantu buratangaje, nabyo turaje tubikomozo gatanu kuri kagenzi kako. Turaza kujya mu misozi ya Zamanamo mwa bantu b'Imana mwe, operation M23 ikozemo ani operation rutura rwose iguyemo aba FARDC bajya ku 8 ndetse n'abazarindo, uraza kumenya ese iyi operation ubwenge M23 ikoresheje kugira ngo ikore urangana iki, ese iyi operation ibyayo bimeze bite, byose tugiye kuba tubiva imuzi ngo tuyikomoza. Turaza kujya ahitwa Mwesoni muri Masisi, M23 imaze kohereza ingabo zidasanzwe z'abanyadushoka, zikaba ari ingabo zifite gahunda ikomeye yo kuza gukora rwose ibintu bikomeye by'umwihariko kuri ubu butaka bwa Kongo. Turaza kubikomozaho mbabwire impamvu nyamukuru. Turaza kuba twinjira ahitwa Inumbi muri Karehe, abarundi 8 rwose bamaze bagize gutya rwose bagwa mu bitero birimeye cyane, M23 yasubije inyuma byabo, bikaba ari ibitero ngo byari bigamije kuza kwambura M23 bimwe mu bice bigiye bitandukanye hano rwose ano muri Inumbi muri Karehe. Turaza kugaruka ku bwicanyi bukomeje gukorerwa mu mujyi wa Ngoma, umujyi wa Ngoma rwose ukomeje gukorerwamo ubwicanyi budasanzwe mu kanya gato gashize, amaze kwicwa rwose umugabo ahitwa Zagituku hano mu mujyi wa Goma,
arashwe nandi bimeze bite byose tugiye kwa twiva muzini muzingo gatanu kuri kagenzi kako icyo usabwa gusa nakindi making sure ko wakoze subscribe asige natwe twakubere icyitwa makuru icyitwa imiripuko tugere tuye kugezaho gatanu kuri kagenzi kako nabwo ndi butinde rero reka duhende duhera no kuri nkuru idasanzwe irimo ituruka mu mujyi wa Goma mwa bantu b'Imana mwe situation yatari ibintu bikomeje gukara ikitwa M23 cyamaze kubera ibamba FARDC n'abafatanyabikorwa babo mwa bantu b'Imana mwe ibintu nago byoroshye munyemere mbabwiye yuko rwose muri aka kanya gashize M23 ikoze ibintu bidasanzwe ariko amakuru mfite rwose ngo ikaba birimo no kwihorera kuri FARDC akuko rwose ngo uyu mujyi wa Goma ufatwa mu rwego mukuru n'arakivu y'amajyaruguru abaturage birirwa bahuruza M23 ahitwa ikituku rero nyuma yuko hageze gucyakarasirwa umuturage akaswa namwe mu ngabo za FARDC reka mbibwire ko rwose M23 yamaze kuba rwose ikora ibitendo bikomeye yamaze kuba rwose irakara mu buryo budasanzwe by'umwihariko ubona yuko ibukore ibishoboka byose igahagarika ibintu umuturage rero ararashwe amaze kuraswa araswa n'abazarendo birumvikana rwose n'ubundi ni ingabo za leta ni ya FARDC ikomeje kugenda ikora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi hohotera abaturage bagirira nabi kuko rwose kuba arashwe n'ingabo z'abazarendo ubundi yarashwe n'ingabo z'abazarendo n'ubundi bibari saki n'ukuvuga ngo ibintu n'ubundi rwose biba bisa nkaho bikozwe n'ingabo za leta abirumvikana kuko abazarendo n'ubundi ni ingabo za leta barwana gukunda igihugu none aha kandi makuru dufite nuko rwose ngo ikitwa FARDC ni update zingezeho kanya ngo yaraye ihungisha ikitwa indege zo mu bwoko bwa suko ya 25 zijyana ku kibuga cy'indege cya Bukavu rikaba ari itegeko ryatanzwe na governor w'Intara y'Amajyaruguru General Major Peter Chirimwami ibi byose rero birimo birakorwa mu rwego rwo kugira ngo ibi bintu bitaza kubana imberenge cyangwa se bitaza gukomirana igisikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo FARDC M23 mu gihe yaza kuba yinjiye muri ibice birimo n'ikibuga cy'indege ibintu bikaba byakomera andi makuru atugiraho rero na makuru tuvuye hano arimo aturuka isake nk'abantu b'Imana mwe mu kanya gato gashize uwitwa General Major Peter Chirimwami avuye gutanga itegeko rya nyuma iri tegeko rero avuye gutanga rikaba ari itegeko rwose ngo rigamije kuza gukora ibishoboka byose rwose ngo rigagira gutya rwose ngo rikirukana M23 mu bice bigiye bitandukanye mw'abantu b'Imana mwe ni ukuva rero amakuru mfite nuko rwose ngo iri tegeko ngo rigamije kuza gukora mu gukora M23 mu bice byo muri Axis ya Sake by'umwihariko rikaba ari itegeko ryo kwataka bimwe mu bice bigiye bitandukanye rwose hano muri no mihanda iva Sake Kimoka Kinigi Kirori rwe Kicanga ndetse n'uwo muhanda uva no Sake Rutuboko Kiroche Sasha Bweramana Minova havesi gaho wikongera guhendwa ukundi kuko Amir Rio Estate twaje nk'igisubizo kuri wifuza kugura ikibanza cyiza mu karere ka Bugesera by'umwihariko mu murenge wa Mwogo aho guhera ku mafaranga y'u Rwanda ₹1,500,000 tuguha ikibanza cyiza ahantu heza watura ukaba witegeye ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera si ibyo gusa kandi Amir Rio Estate tubafitiye amazu meza agurishwa ku giciro cyiza hano mu karere ka Bugesera akarusha utasanga andi nuko muri Amir Rio Estate ku bakiriya bacu bamikora aringaniye tubafasha kwishyura mu byiciro akarusho Amir Rio Estate dufasha abakiriya bacu kubona ibyangombwa byo kubaka n'iby'ubutaka ndetse ababishaka tubafasha kubaka inzu bifuza badahenzwe kuko dufite abenjeniyeri bamenuje mu bijyanye n'ubwubatsi erega turi abanyamwuga Amir Rio Estate mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ikurikira 0788846563 cyangwa 0783546566. Hamwe na Amir Rio Estate turaheza nukuvuga ngo rero uwitwa General Major Peter Chirimwami yaje mu modoka rwose yaje mu modoka isanzwe rwose isa nk'igiturage arangije rwose agera hano muri Sake aganiriza bamwe mu basirikare bayoboye urugamba arangije rwose arongera agira gutya gisubira inyuma
ni ibintu navuga yuko rero bikomeje kugenda bihindura isura, ni ibintu navuga ko bikomeje kugenda bikara, kuko uyu mugabo mujya bwe FARDC rwose arimo kuza gufatikanya mu buryo budasanzwe, barangiza rwose abakagira gutya bakirukana ikitwa M23 muri no mihanda rwose n'ubundi ya Sacyano. Ibintu rero ikaba bikomeje kuzamba uko bwije n'uko bukeye, ariko kandi hakaba n'andi makuru yemeza ko ubu tuvugana ikitwa sharing zatangiye kuba zica ibintu, akaba ari sharing azikomeje gukora buri kimwe cyose kugira ngo azize kuba zihagarika by'umwihariko M23, kuko ngo bafite bafite n'amakuru ko M23 yaza kuba yavansa by'umwihariko ikava muri ibice bya Zamushaki, muri no misozi ya Zamushaki ikaba yanagera rwose hano muri ibice bya Zantuza ahangaha rwose kwa Bamadimba, ndetse ikanakomeza ikinjira mu Bambiro. Aya makuru barafite ni nayo mpamvu rwose ikitwa suko mu mujyi wa Goma zatangiye gutangira guhungishwa. Ubwo rero bakavuga bati binanacubuka ko M23 ishobora no guhita ifatiraho ikinjira mu mujyi wa Goma ufatwa mu rwa mukuru w'intara ya Kivu ya ruguru, cyangwa se igahita yinjira rwose igahita isoza iyi Kivu ya ruguru. Kandi birumvikana iramutse ifashe umujyi wa Goma, ubwo mumenye ko rwose bya birangiye mu ntara Kivu y'amajyaruguru FARDC gahunda ari uguhunga. FARDC gahunda ni uguhunga, ni uguhunga rwose, kuko sibwo babakerwana ikiko basa nkaho ibintu byose ariho babyimuriye. Ni ukuvuga ngo nanone kandi ikindi kintu mugomba kumenya ni ingabo za M23 zimaze kudiporoyingwa ahitwa Imweso. Mwabantu b'Imana mwe, impamvu izi ngabo azidiporoyinzwe Imweso, buriya Imweso ikoraho rwose teritwari zigera muri eshatu. Imweso ikoraho teritwari zigera muri eshatu. Rero mu buhe buryo kugira ngo mbanze mwumve impamvu nyamukuru ahantu rwose ari kudiporoyingwa ingabo za FARDC, ni ukuvuga ngo ahanga Imweso uhari hari umuhanda ushobora kukujyana muri teritwari ya Rutshuru uci ahantu bita za Katsiro ahitwa za Gihondo za Nyanzare, bamaze kwinjiramo za Kikuku Kila, ukaba wakinjira Mirangi na za Birunduro ukagera Kanyabayonga. Urumva yuko ahantu ari ahingenzi cyane. Hari undi muhanda ushobora kuba gukura hano ukakujyana ahitwa Gashuga ukakugeza Kalemi na za Bitonga na bita za Maremo. Ni ukuvuga ngo nabyo byaba biteye ubwoba bukomeye cyane, ibintu byaba bigiye guhindura isura nyiri urugamba rwa Rubara Rubisi ahantu muri Warikare. Hakaba undi muhanda ushobora kugukura ahangaha rwose Mweso ukakujyana ahitwa za Kicanga akibarizo rwose na za Kilombo ahitwa za Mati na za Nyanye bibwe hose ukagerayo. Urumva ibyo byose rero ni ibintu bigaragaza yuko nyine ubwo ikitwa FARDC kiba kigomba kuba tayari kikaba maso kugira ngo isa ku isa rwose ibitero mu gihe byabibayeho bisubizwe inyuma. Bisubizwe inyuma byigizeyo kuko baramutse batabyijijeyo nacyo kiba ari ikibazo gikomeye cyane. Andi makuru nanone angiraho aka kanya akaba ari amakuru aremere rwose, namaze kwitereka ubwo birumvikana Mweso abasirikare bari koherezwayo naba batanga umusada mu bice bigiye bitandukanye by'umwihariko muri izo teritwari eshatu mu buryo bworoshye. Kandi birumvikana ni ibintu n'ubundi biba byoroshye kugira ngo bagire gute batangeyo uwo musada n'ubundi. Nkabona andi makuru rero aturuka hano yemeza ko rwose aha ahitwa Zakiriz ni muri teritwari ya Rutshuru FDL eshanu zimaze kugwa muri ambush ya M23, akaba ari ambush rero batezwe ku rwego rwo hejuru mu rwego rwo kugira ngo mwabantu b'Imana mwe M23 ize kuba ishyira ku iherezo abazarendo. Turamaze iminsi tubabwira yuko M23 mu nama zidasanzwe imaze iminsi ikora zimo rwose guhangana n'aba bazarendo, ni inama zigaruka rwose ku buryo bwose bashobora gukora mu kugira ngo bahangane n'izi za bazarendo. Ubwo rero rwose ikitwa M23 kikaba gikomeje gukanira ku rwego rwo hejuru, kikaba gikomeje gukora buri kimwe cyose kugira ngo ibintu bigende neza ahanga muri teritwari ya Rutshuru. Mu kanya gato gashize rero batanu rwose bageze gutya bagwa muri ambush M23, ubona ko yamaze guhaguruka rwose kavuga iti ndaza kugoma ndwane ku bantu banjye kugira ngo ibintu bize kuba bigenda neza muri rusange. M23 rero imaze kuba hitana irangije rwose inabambura ani intwaro zigiye zitandukanye, babafatanye icyitwa icyombo kimwe cyo mu bwoko bwa Motorola
abarangije bafatana n'imbunda z'ubwoko bwa SMG andetse na grenade zigera kuri esheshatu. Urumva yuko rero byari ibintu bitoroshye kandi byose bari byo guhungabanya umutekano w'abaturage muri rusange. Twiruka cyane rero twinjira ahitwa Manamoni muri teritwari ya Masisi. M23 yakoze operation idasanzwe, tumaze iminsi rero nanone tubabwira uburyo Masisi zone bashaka kuyifata. Masisi zone rwose barashaka kuyataka bakayikuramo. Ubwo rero muko bajya ngo bakoremo Masisi zone nuko bababanje rwose gukora ibitendo bikomeye cyane mu bice bya hano n'ubundi hano nuko bamaze gukora ibice bya Manamo, bamaze gukubitiramo icyitwa koalisiyo. Kuko buriya Manamo iyo uri ahantu bita Manamo biba byoroshye kugira ngo uze kwinjira mu bice byose bya Masisi zone, kuko Manamo abasigayemo umusozi za Gahongori n'ahitwa za Bikenke, ubwo uvuye ahitwa za Buse no muri za Manamo, aho ngaho rero uhita winjira Masisi ku zone. Yuvuye muri ibyo bice uhita winjira Masisi ku zone. Iyo ukomeje gato winjira ahitwa za Busakirwa n'ahitwa za Myanja, aho ni kwa Jenerali Kagiri, niho rwose bibera, niho Jenerali Kagiri yamariye abaturage abica. Ubwo iyo ugerageje rwose kugira gutya uhita winjira aho ngaho kwa ba Jenerali Kagiri. Birumvikana yuko rero situation ibitoroshye iba ari hatari, ntago ibintu biba byoroshye bavandimwe bene data. Amakuru rero nanone atujya aturuka ku mirongo y'imbere ku rugamba, ni amakuru yamaze guca ibintu rwose kuri rozo sosiyo. M23 rwose ahitwa muri za Bitonga ikomeje kwakora akazi katoroshye, ikomeje kukurasa ikitwa za FDLR, ikomeje kukurasa ikitwa abazalendo. Ibintu byakomeye kuko mu kanya gato gashize rwose M23 yongeye kwakora operation idasanzwe. Ubu tuvugana rero M23 ndi kukubwira ikaba iri mu birometero bike na za pingano rwose, kuko M23 iri hano ayitwa za Minzenze. Minzenze rero uri ahantu bita Minzenze biroroshye kugira pinga, kuko abasigayemo igice cya Peti, abasigayemo igice cya Burayi kugira ngo uhite winjira pinga. Ubwo rero iyo ugeze pinga uhita winjira ahitwa Warikare. Warikare ishamikiye imihanda ibiri, hari umuhanda ujya ahitwa Fatua undi ukajya ahitwa za Rukweti. Birumvikana ko nyine ibintu biba bitoroshye muri rusange. Andi makuru nanone agaturuka ahitwa no za Kalembe, nahoze mbona rwose ikitwa M23 n'abaturage bameranye neza. Mbona umusirikare rwose wa M23 arimo ahaha utuntu tw'inanasi. Nabonaga ikitwa imbuto rwose zihariye, amaronji, za mandarina, ibinyomoro. Mbona rwose arimo ahaha ikintu bita rwose imbuto, afite icyombo, yambaye ya ngofero zinda umutwe, bambaye za ngofero zinda umutwe, bambaye yambaye ndetse na tibal, afite icyombo rwose gifunze neza muri antibari, ari kumwe n'abandi basirikare biwe bafite imbunda rwose. Urabona ko abaturage babishimiye baje guhaha. Ibi rero ni byatangiye hano Kalembe, abaturage barishimye bamerewe neza, bari kuvuga bati intare zasarambwe, oye oye oye, ahubwo muze gukomeza mukuremo murinda, mukomeze murinde ibice. Abaturage bari za Bitonga bababone, abari za Mirimo babone, Minzenze, Peti, Burayi, kurinda mugira pinga na Warikare, mukuremo za FDLR, ubwo zihungira ahitwa za Fatua na za Rusamambo, abandi bajye ahitwa za Lukweti. Kuko rwose niho bagomba kujya, bagomba komongana bakajya mu mashyamba, asige mukirinda umutekano w'abaturage. Ubwo rero rwose mwa bantu b'Imana mwe, ibintu bikomeje gukara. M23 iri gukora buri kimwe cyose kugira ngo ibintu bize kuba bigenda neza muri rusange. Muyani makuru angiraho nkabona andi makuru yemeza ko bidasubirwaho. Icyitwa igisirikare rwose cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC cyamaze kuba kiryamira amajanja mu bice bigiye bitandukanye. Kuryamira amajanja rero nta kundi ni ugukora buri kimwe cyose kugira ngo M23 rwose itaza. Yewe data we, ndabona inkuru hano idasanzwe, ndabona inkuru idasanzwe. Reka turebe banyandikiye iki. Ibifaru bigera kuri bitatu bimaze kuva ahitwa Imugunga byerekera mu bice bya Sake.
ibintu bikomeje kuzamba ni inkuru ngezeho mu kanya ariko ndavatirekanye bagezeho ni inkuru ngezeho mu kanya ariko ndavatirekanye bagezeho no kuvanga rero ni ibifaru bitatu bivuye ahitwa Mugunga bikinjira no muri zasake abantu b'Imana mwe ibintu bikomeje gukara kabisa ibintu bikomeje gukara bifaru rero ngo gahunda bifite ngo nokuza kuba byifashishwa na FRDC n'ubundi mu bikorwa byo kugaba ibitero mu bice bigiye bitandukanye kuri ubutaka n'ubundi Garbika iharina demokrasi ya Kongo urumva ibifari yo bijano gahunda biba ari ukwataka za Mushaki biba ari ukwataka ahitwa za Kimoka za Mitumbara Centre biba ari ukwataka ya mihanda za Rutobuko biba ari ukwataka mu bice bya za Kinigi ubwo rero M23 mw'abantu b'Imana mwe ikaza kuba tayari kugira ngo ibikorwa byose bitaza kuba bibaho ibintu bikazamba ibintu bikazamba aha nokuvanga rero birakaze cyane ubwo rwose nibiza no kudukunda ku munwa wa telefone turaza kugira gutya rwose twakire umuvandimwe twakire cyitwa drone nibiza kudukunda rwose kuko turi kubona hari abatangiye kugenda bakumanga bambwira bati ko turi tayari mwaduteretseho tukababwira ibiri kubera mu bice bigiye bitandukanye ubwo rero nibiza kudukunda turaza kubatereka ahubwo tukaduhita twigira ahitwa Iminova naho mu kanya gato gashize icyitwa FARDC rwose imaze kwa diploinga ingabo zikaba ari ingabo rero ngo zibukomeze guhangana M23 mu gushaka kwataka Minova ku murongo wa telefone rero ndabona hari ushatse gukomanga reka twumve akizimba rero M23 yakoze operasyo idasanzwe itana abagera kuri 31 ni operasyo yavuyemo gufata intwaro zigeze zitandukanye ndazibona hano ni za SMG ni za AK-47 ni za machine gun ndabona rwose ibitwaro bisa nka rwose ari nk'impombo mw'abantu b'Imana mwe rero izi ntwaro M23 yabashije kuba izifata ni mu gihe kandi nanone icyitwa mayiti mw'abantu b'Imana mwe zikomeje kwiyongera ariko mu mugi wa Goma kuko ibitaro bya Sebe Kandosho by'abamayite zimo zatuka hano muri ibice byaza kakizimba zikuza hano mu mugi wa Goma izindi zikajyanwa mu bice bye bitarunganye muri za Barikare amakuru dufite rero nuko izimayite rwose zamaze kuba ziyongera izimayite zikaba zikomeje kwiyongera mu rwego hejuru bigenanye no kuba rwose umutwa M23 ngo urimo urarasa abasirikare benshi ba FRDC bakaba barimo barapfira muri no mirwano ikomeye cyane rwose komeje kwahuriza hano muri za Warikare mu bice bya za Kizimba rero hapfire umusirikare ufite ipeti rya kapiteni bamwita kapiteni Maposo yamaze kuba asiga ubuzima ni mu gihe kandi hapfire n'abandi bakamanda bagiye batandukanye muri rusange ibintu rero bikomeje gukara rwose murabyiyumva yuko ibintu bitoroshye rwose bikomeje kuba hari ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo kuko rwose no mu bindi bice bigiye bitandukanye barimo baragenda bagura Barikare bigira imbere ahitwa Zapinga ibintu rwose bikomeje kuba bibi cyane isaha ku isaha mushobora kuza kumva M23 igeze ahitwa Zapinga hano ku kibuga kinini cya Pinga basesekaye karero imirwano ikaba ikomeje rwose birumvikana imirwano ikaba ikomeje guca ibintu hagati umutwa M23 na FRDC kuko rwose n'ubu tuvugana babyukiye mu kitwa imirwano ikomeye cyane babyukiye mu kitwa imiripoko idasanzwe babyukiye mu kitwa urugamba rw'amagasa mw'abantu b'Imana mwe ibintu bikomeje gukara uko bwije nuko bukeye muri rusange nanone kandi ntabwo ari byo byonyine kuko turaza rwose reka tubanze tunerekere rwose ahangaha muri ibice byo muri sake rwose mw'abantu b'Imana mwe isake rwose ibintu bikomeje guhindura isura ibintu bikomeje gukara kuko M23 ikomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo FRDC itaza kuba yinjira mu muhanda rwose uvano isake winjira hano mu bice rwose bigiye bitandukanye byaza ubwo no ya mihanda iva sake za Mukanga za Kimoka Kinigi Kirori rwo kicanga na ya mihanda iva hano isake ijya ahitwa hano muri ibice byaza
muri bice bya za Rutoboko Sasha Bweramana Minova ubwo no gushaka kwigira hejuru muri no misezi ya za Mushaki mwabantu b'Imana mwe rero ikitwa koalisiyo bari gushaka buryo kibwose bashobora kuza kujyagarika kujya gukitaza gukora amakosa akomeye yo kuza kuba rwose akigira gutya kikaba cyakerekeza muri ibi bice muri rusange. Andi makuru atugeraho aka kanya na makuru aremereye cyane arimo aturuka rwose mu bice bigiye bitandukanye hano rwose azasake mu misozi azamushaki M23 mu kanya gato imaze kwasukana abasirikare bakaba ari abasirikare biteguye kuza guhangana n'ibitero bya FARDC aho bishobora kuza guturuka hose kuko isa ku isa bafite ubwoba ko FARDC ishobora kuza kugaba ibitero kuko irimo irasettinga ibikoresho byayo ahitwa noza mubambiro mubambiro murabizi iyo bateretse ibikoresho basheringa mushaki ndetse na zakimoka ubwo rero FARDC mwabantu b'Imana mwe iri gukora buri kimwe cyose kugira ngo ibikoresho bitaza kuba bibangamira abaturage muri rusange. Mu gihe kandi nanone amakuru atugeraho yemeza ko impande zombi zamaze kuba ziryamira amajanja kugira ngo mu gihe uruhande rumwe rwa rwatatse n'urundi ruze kuba ruri tayari rusubize inyuma rwose urundi nka ko numva niba mufata bazamuvurira umuhetora kumukanyaga rwose bakamukanya urugwiro ariko none rumva ngo none efekte cyo kugendera aho ugomba kubafasha kugaruza kano gace ka karembe rumva n'ubundi ibyo ni ibintu bigoye cyane ntabwo wabira amahirwe menshi cyane ariko nagira ngo mpera ubutumwa abantu hari abantu bahoze bibarishwa ngo karembe ngo abasuyemo ingabo za FARDC bakubita ukuri birimo rwose ubwo tuvugana ngo yayifashe furu oh nanjye makuru nari mfite karembe yafashwe furu ahubwo rwose hari abantu babeshwa babeshwa cyane rwose yego tuvugana ni furu ntabwo nta n'icyo twakwita agasatu meto FARDC yongera kwisubiza rwose ngo na M23 kuko amakuru mfite ni uko FARDC ngo na M23 ahubwo ngo FARDC ngo irimo irarwana kuri pinga ngariko nk'ahantu ngo hari abasadeke ngo bakaze inga agomba kuba barahari cyane benshi banakomeye cyane gusa kuko ari kano gace ka pinga buriya ari nk'aho ari ikindi cya pinga haramuka hafashwe niyo 23 tushaka twanavuga ko ubundi FARDC yari yirangiriyeho urabona nk'izi ngeri zose ziri kuzira bazagoma bari bagiye baratera n'amarangi ya mwifu kugira ngo zigende wenda zifite umutekano nyina zitunda abasirikare n'ibikoresho byose zibisohoreza hehe hariya pinga ubundi bugatategereza ubukiri gihe itandukanye za FARDC ntihari azabarekare hose ngo za FARDC batera amarangi ya munisiko niko bimeze rwose bagiye bafashe bateri irangi nk'ibyaritsemo rya munisiko kugira ngo bijye abone ukuntu bijyana ibikoresho kugira ngo M23 zirasa ko n'ubundi iraza kuzirasa uko byagenda kose n'ubundi nari nuko tere yakamenya amakuru neza ariko ku munsi kuko rwose amakuru mfite ni uko ku munsi w'ejo rwose ngo bagize gutya bakanayihusha niba bayihushije bayikubiseho rirasimbuka nka dati ntabwo biri bworohe rwose ubwo rero twirukanse cyane nyemera ndabona hari indi drone iri kuma bagaye ariko ntabwo ndi buyifate nyemera duhite twikomereza twigire kuri societe civile ku ruhande rw'abaturage bimeze bite se societe civile ubu bari guhunga bari kwerekeza he amakuru n'ayahe n'ubundi ni ukuvuga ngo abari bahunze ariko tubwira bamwe batangiye kugaruka kuko ni ukuvuga ngo ubundi akenshi nka M23 ifasha agace runaka ihita ikora ikintu cyitwa nko gutumizaho nk'inama y'abaturage babwiye ukuntu ibintu bimeze ikabahumuriza nyine ikabaha agahembe ikababwira ko ibintu bimeze neza abenshi bakagenda bagira gute banagaruka ubutumwa rwose cyari kikanga muri iyi minsi nk'ibi bishize ariko abaturage batangiye kongera kumera neza muri bino bice bya karembe nta kibazo rwose rwose nanjye naho zinumva ati kitwa M23 yari yabashakiye inzira yo kugira ngo bacemo bahunze ariko bari kugenda bagaruka rwose ibintu ni amahoro bari kugaruka ko ntabwo bagwa mu buhungiro kandi M23 yamaze kubafata yavuga ko bameze neza igomba kubacunga umutekano ntacyo aha ku bijyanye na biriya bikoresho byafashwe ngira ngo amafoto wagiye uyama ese biriya bikoresho buriya koko FARDC mw'abantu b'Imana we reka bajye bahora bayitundira ibikoresho biriya bikoresho ko nabonye ari byishira ni byinshi ni niyo mpamvu burya tutavuga ngo
Tugaruke rero hano muri sake sake umuntu ndabizi rwose iyo hageze wajya ngo weho uje unanajya kwarwana bishinga imizi muri sake twose ngo mukanya gato gashize ngo FRDC ari imishyushye ndege igoma ngo boni ngo bayita bayiha makuru ngo yuko 2023 ngo ihita yanetse ngo yamaze gusettinga za ntwaro zabo bita za shitani hano mu misaza za mushaki ngo baravuga bati indege dushobora kuza kuyihagurutsa bakayirahiva babanje koherezi y'ubutasi ngo babona rwose intwaro basatinze ngo nizisanzwe cyane nako bimeze ubutubwira amasake bariza mu minsi asigaye yaragiye gushyira igihe kingana n'icyumwe nta mirwano ageze nyuma zira muri iyi minsi za buri munsi nabwo n'itubiri gukurikiranya nabwo iyo usanga n'ubundi ariko ntabwo turi guhangana n'ifaride ntabwo urabona ko yakoreraga yakageze mu santire neza sake yo irwanira ku ruhande ntabwo ikeneye kujya mu masantire kugira ngo itaza guhungabanya umutekano w'abaturage ariko tuvuga rwose hano sake abacanshi bari gutitira na ifaride muri rusange kuko emukoni yamaze kugenda nawe utoraguramo gake ngo utoragura ahubwo baragira nimugoroba yabamazemo ntabacyubarirwamo rwose kuri kugenda batora ni gake gake ni ukugenda ibamaramo babyita ngo kubajonjora cyane rwose kugenda bafata yakuramo ibavana mu baturage none ubu ku kijyanye na deployment bihagaze bite ku ruhande rwa FRDC na M23 ku mpande zombi deployment ziri gukorwa ku rwego rwo hejuru cyane urabona ko nko ku ruhande rwa FRDC ziri gukorwa cyane ku rwego rwa 23 ariko mbona ingenzi n'ibisanzwe bya FRDC ubwo na 10 ne basa nkaho babyitayeho cyane bashaka kugira hari icyo bakora ariko nubwo wenda binagoye cyane ubu niyo 23 iyo bundi iyo bitarabiba yabimenye rwose bijya kuba yarangije kubimenya niyo mpamvu ubona itakunda gutsinda ese koko uriya musozi nk'uko babivuga hari uyu musozi aha kuri Trois Antennes hari mbona ngo zo mu bwoko bwa shitani ngo zirepura kubi ngo zijya ziripura hano za mubambiro ngo zigatwika ibifaru bya Sadeke zirahari cyane rwose ni akenshi ariko M23 ntabwo dukoresha cyane kuko akenshi dukoresha cyane iyo ibonye urugamba rwahinanye rwabaye urundi ariko ubundi ziba zihari rwose ziba zihari z'umusaruro ziteguye ubwo mbega zikoreshwa iyo urugamba rwabaye amagasa kuko n'ubundi abasore baba bohereje akenshi ibintu baragenda bakabitunganya neza bagasukura ibintu bigaca umurongo muzima none se ndagira ngo umpe amakuru neza hari amakuru rwose arimo aturuka hano za gahira ngo M23 ngo iri kwirukanka na Wazalendo ariko naho nk'inka z'abaturage bazimaze bazirya ngo Wazalendo ngo barashyika inka z'abaturage ngo bakazijyamo bakahuranya rwose ngo ikimasa barakirya ari babiri ibi bintu koko byakonga abaturage ko numva bashubiwe ubu koko kisekedi nta kintu abivugaho ibyo bintu twavuga ngo byari bityo ijwi riragabanutse ibyo uri kuvuga byari byo koko ubuntu twavuga ngo biracyari byo koko ubundi aka gace kamaze gufatwa na M23 bidasubirwaho na ubu yakongeye mu mutundi ariko nyine mu gihe babaga bakirimo FDL na Wazalendo n'ubundi n'ibikorwa bakoraga ni byo kwambura abaturage kubiba aha nahaza regani kwa kagiri buriya kagiri ni umugabo w'umugome cyane kuko buriya ngo n'igitoki cyiza ngo niwukirye byose n'umwumba kimwego no gukura kaburishi ay nada ariko mwaragendishije rwose ubwo ugahinga umwumba tuvuga ati nk'ababana andi bahinga imyumbati yazarutabisa bati tuzayitekamo ubugara waho abahungu bakayavukamo asa ubwo bajya binika hora yihotaho nari yinika bahinga kugira ngo babone ukuntu bavuramo ubugari
bakunda ubugari kubera kuriya bakunda kurya inyama cyane ntabwo bakunda kurya inyama bitabashi ntabwo baburana n'ubugari Burana nanjye ubugari ndabushobora mbugezeho ndabubaragwa ndabukoza rwose mu isosi nduru zikavuga. Ubwo nawe ukunda inyama rero kuko abantu benshi bakunda ubugari bakunda inyama bakunda ubugari. Ariko ntawe uzanga buri inyama. Ntawe uzanga ariko hari abazikunda cyane pe. Cyokora hari ababa barengeje. Hari abarengeje ubwo hano muri bino bice rwose barya inyama cyane na umunsi ukumva ko bagenda Ya Rubero utubwire rwose ibintu byikozanyaho rya tunahato hagati ya M23 na FRDC nubwo rwose ibitero M23 imira bisubizaho ubutitsi ubundi irurugamba kuki ahanganaho rusa nkaho urwana ni nanye kuko tumaze iminsi twumva barwana ntihagire uwiyigize undi imbere ntihagire uva mu byumbo bye umwe wese akagoma muri pozisiyo ze ubundi byaba biri guterwa n'iki kugira ngo habure uruhande ruba rwa domine urundi hano ubundi kuba nta kimwe kibazo cyane yarangije guhasha yafatitse muri bino bice bya Kikovu gusa abasirikare abenshi baba ku bundi abenshi ubundi baherereye hano muri bino bice bya Karende kari agace barashaka kuzamanuka cyane bakerekeza za Pinga niyo mpamvu abasirikare benshi baba rero babajyanye hari za Karende kugira ngo urabona ko kandi haruguru ya Pinga gakeye ubwo rero hano ifadeza nayo rero ni kuba inakozanyaho gahunda ya 2023 mu bice bya Kikovu ntibigire ikintu bihindura cyane ni uko n'ubundi ari abasirikare bake cyane kuko nabo bivyatse rwose mu 2023 ya korporasiyo imwe igasanga ijya gukemura kino kibazo cyane muri Kikovu ni ukuvuga ngo ubwo bashatse rwose ako kanya byaba nko guhumbya aho ngaho rwose bahigarurira Kwanumva M23 dakaze. Iyo utemba rero ubu niho tugiye no gusereza kwanza ntago andi wijya mu bintu byinshi. Ibutembo hari amakuru arimo aturukayo avuga ko ngo ikitwoza rendo bari kwica abaturage mu masaha mugoroba bari gusahura ngo baragusanga mu nzu ntibagire ikintu na kimwe bagusigira. Ibi bintu by'ibutembo koko abaturage baraza kubikizwa n'ikiba kikocita hamwe nabo bacuri mwami ko nta kintu bari kubivuga. Ubundi aho kugira ngo byibuze babona ubuntu bw'ubwicanyi buri kubera hano bwa Butembo n'ubundi kugira ngo buhagarare nuko ya 2023 tugomba kuhagera ikagira ibyo yatunganya igakura mu nzira abo bazarendo kuko byagenda kuko n'ubundi biba bivuye bamwe cyane hari abo bazarendo ahantu baba bari n'ubundi ntabwo bashobora gutungana ngo bamere neza haba hano hajagaragiye cyose ese aho hantu haracyari ingabo z'abagandera bakeya ntabwo bakiri benshi bakeya ariko ubwo operasiyo suja n'ubundi irakomeje irakomeze ariko isa nk'aho yacitse intege ntabwo igikomeza igikaze cyane nka mbere none kugeza amaginga ya ese umwuka uri hagati muri sosiyete sivile ibi bintu barabivugaho iki kuba ahari ibintu byahagaze byaturukaga mu bice bigiye bitandukanye muri teritwari ya Rubero biza mu mujyi wa Butembo bigendanye no kuba M23 yarafashe ibi bice bya za Rubero bimwe na bimwe igafunga imihanda yego ntabwo bishimye gusa cyane kibabaje wenda ni guhohoterwa ariko bakorerwa hano muri bino bice bya Butembo naho ubundi bagakwiye kuba rwose ibintu bimeze neza gusa ikintu baba basaba n'umuntu yawe gusaba kuvuga ati M23 ikaza kuza kubakizaga n'abo bandi kuba abaturage bano ntabwo bafata nk'abazenda abasirikare rwose bafata nk'amabandi bafata nk'amabandi rwose ubwo rero bavuga bati rwose ntibaza badukeza y'amabandi kuko abamereye nabi cyane ubona ko isa kusa umuntu arapfa icyo mu bintu utatekereza ubwo rero reka tugushimire kandi tukwifurize kuguma kugubwa neza muhungu wacu rwose ukomeze ubidukurikiranire ntavuze amazina yacyo bamwita Colonel Nshimiyimana Augustin alias Bola Manasse
wahoze ari mu butasi bwo umutwa FDLR yagaye umutwa M23 kuba nacyo urimo urakora kugira ngo utware abanyekongo bakomeje kwicirwa mu mujyi wa Goma. Ibi nibyo nababwiraga ko nka data hashobora kuza kuba imyigaragambyo mu runo mujyi wa Goma ufatwa nk'umurwa mukuru w'Intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Ni nyuma y'amashusho mu minsi ishize yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga yerekana abanyekongo basa nkaho barya inyama z'abantu by'umwihariko barimo amaze kwicirwa mu mujyi wa Goma. Aya mashusho ateye ubwoba abavandimwe, uramutse yashyize hano kuri YouTube ikintu bagukorera uretse guhita ubona ibintu byose bihinduye isura. Aya mashusho ateye ubwoba akurikirwa n'ubwicanyi bumaze igihe bwibasira uriya mujyi ufatwa mu rwa mukuru w'Intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Ubwicanyi buba hano nta munsi batarasana, abaza rero bigize akarakaje. Koloneli Bora rero yagerageje kugirana ikiganiro n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, yavuze ko M23 irwanira abaturage nk'uko bivugwa, yakabaye rwose ijya gutabara abanyekongo.